Abenshi turya ibitoki kubera ko twabyirutse dusanga biribwa mu miryango, twabyirutse dusanga imiryango yacu ibiteka, ariko se twaba tuzi intungamubiri ziri mu bitoki, twaba tuzi akamaro k'ibitoki. Reka tuganire ku bitoki. Bitoki bikungahaye ku macalories, ndetse ibitoki bifite proteine, ibitoki bifite carbohydrates, kandi bifite fibers ndetse na vitamine C. Kandi nanone ibitoki burya bifite ubutabire ndetse n'imyunyungugu. Bishobora kuba ariyo mpamvu abakurambere bacu babikoreshaga, bakabiteka maze bakabirya. Ibitoki rero bifite inyungu, ndetse bifite ikindi kintu byakumarira. Kuba bikungahaye muri proteine, muri fibers ndetse na vitamine, ntago ari byo gusa, ahubwo nuko ibitoki nanone, kurya ibitoki bizagabanya isukari mu maraso. Ni ukuvuga ngo abantu bafite ikibazo cyangwa se indwara za diyabeti, kurya ibitoki nta kibazo bifite, ahubwo bituma ya sukari nyinshi ari mu maraso igabanuka. Kandi nanone ibitoki ni byiza mu nda, ntibitera constipation. Ibitoki nanone ni inshuti y'umutima. Kurya ibitoki nta kibazo bizatera umutima wawe, ahubwo bizatuma umutima wawe ugubwa neza, bityo biwurinde kugira indwara, cyane cyane izi ni indwara ziterwa na n'ibinure byinshi bitaba bikenewe. Ikindi nuko ibitoki bikize kuri potassium. Potassium rero ni inshuti y'umutima. Kurya ibitoki rero bituma wumva uhaze kandi utariye byinshi, bityo bigatuma udakunda kurya cyane ngo uhage, ndetse ngo wumve ugubwe umeze nabi. Niyo mpamvu rero kurya ibitoki, niyo warya ikitoki kimwe wumva uhaze, kandi ibi bigatuma utagira ingaruka mbi mu nda. Ikindi nuko ibitoki ari inshuti w'impyiko. Ibitoki ni inshuti z'impyiko. Kurya ibitoki rero bituma ugira impyiko nziza, bigatuma ama risk factors yo kurwara indwara z'impyiko agabanuka. Ntabwo ari ibyo gusa, kurya ibitoki nabyo bizatuma ugira ibiro byiza, ntugire ibiro byinshi, ahubwo bizatuma umenteninga level y'ibiro byiza ukeneye. Nubwo ibitoki bitazagufasha kugabanya ibiro, ariko bizatuma ugira standard y'ibiro nturenge. Ikindi kurya ibitoki bizatuma utagira ibinure byinshi, kuko mu bitoki nta binure birimo bibi. Niyo mpamvu rero burya abakurambere bacu babikundaga, kandi twasanze bikoreshwa bitekwa, kandi n'ubu bamwe bakaba bakibiteka, ndetse ku mafunguro kenshi yaho ya buri munsi bikaba bisangwamo. Ni ukubera ko basobanukiwe ubwiza bw'ibitoki, ndetse basobanukiwe n'akamaro k'ibitoki. Nawe rero wumvise ikiganiro no munsi, nizere ko wagize unguka mu byo utaruzi, ndetse hari ikindi kiyunguye mu byo waruzi mu bijyanye n'indyo y'ibitoki. Reka rero mbibutse ko iki ari ikiganiro cy'ubuzima mugezweho n'umuvandimwe wanyu, inshuti yanyu yifuza ko mwagira ubuzima bwiza, John Nyandwi. Naho ubutaha tubategurira ikindi kiganiro cyiza cy'ubuzima gituma dusobanukirwa byinshi mu bijyanye n'ubuzima. Murakoze. Shalom shalom.